Hello everyone, nizere ko mumeze neza. Nk'ibisanzwe amazina ni Theoneste. Ngiye kubereka uburyo ki wakoresha application bita WPS, ukaba wakweditinga dokima zawe ukuramo ibintu bimwe cyangwa se ushiramo ibindi. Kubera ko iyi application ni ingenzi cyane, hari byinshi izajya igenda idufasha cyane nko muri application turi gukora yo muri Ines Ruhengeri. Tudatinze cyane ubwo reka tubikore. Twatangiye, urajya kuri application ya Play Store, ikandeho, numara kuyikandaho ujye muri search wandikemo WPS, uhitemo WPS, nusoza barahita bayikwereka. Murabona ngiye ko nyifitemo iri downloaded. Ubwo ngubwo nawe numara kuyidownloadinga urakanda kuri open. Numara gukanda kuri open irafunguka, ujye kuri WhatsApp urebe dokima ndi buze kukoherereza, uyikandeho. Dokima ndaba naguhaye uhitemo WPS officer. Tegereze, murabona ko hano dokima yanjye hano nyifitemo. Iyi dokima ngiye kweditinga, urakanda hano kuri edit. Umara gukanda kuri edit, wenda urabona hano ko harimo ngo Ndagijimana Theoneste. Urakuramo Ndagijimana Theoneste, wenda ushiremo Iradukunda Emmanuel. Iradukunda Emmanuel. Noneho ibi nubirangiza uraza no kuri izi information zi address zawe uhinduremo hano, wenda ubwo kuri Ndagijimana Theoneste naho washiraho Iradukunda Emmanuel, byose ukagenda ubyeditinga ibi ngibi ubikuraho. Wabisoza nano iyi mail ukayikuraho na nimero za telefone student@university of Rwanda nabyo ukabikuraho, ukagenda ushiramo ibyawe. Iyi ngiyi ni recommendation letter uri buze kweditinga, na motivation letter nuko wenda ntahise nyizanaho hano, ariko nayo irahari wayeditinga. Ubwo ngubwo iyi video cyane ikorewe abantu muje gufoma mushaka ko tubakorera application ngo zirangire. Nimubyihutishe uyu munsi cyangwa ejo application zanyu zibe zarangiye, cyane ko deadline iri ku itariki 10. So mukomeze mugubwe neza. Amazina ya Theoneste nk'ibisanzwe.